amazu atatu buri nzu ikaba ibamo abana barindwi twese hamwe turi 21. Twagahitaje musi nishimiye kuba ahangaha kubera ko baniga bakamvuza bakanyambika bakanangaburira mfite icyizere ko cyo kuzabaho cyo kubaho neza nkaba nk'umuntu ukomeye. I'm Claudette. I'm in charge of Baho Neza Mwana, which are a street children village. This is where we wash our clothes. Abatetsi bategurira ibiryo byacu twese angaha mu iki gikoni. Ibiryo nkunda njyewe angaha cyane ni ibijumba. Yeah.